mubiri we mu bikoresho by'ishuri aho yiga mu rugo n'aho atuye. Kiliziya Gatolika umubyeyi wacu ntabwo ihwema kutugira inama idutanze isuku, natwe rero turwanye umwanda aho turi hose, dushishikarira kwiga nibwo tuzateza imbere imiryango yacu n'igihugu cyacu. Yego nibyo umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Yego nibyo umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Kiliziya Gatolika umubyeyi wacu ntabwo ihwema kutugira inama idutanze isuku, natwe rero turwanye umwanda aho turi hose, dushishikarira kwiga nibwo tuzateza imbere imiryango yacu n'igihugu cyacu. Yego nibyo umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Nk'uko roho nzima ikeneye umubiri muzima, niko n'umunyeshuri usukuye akeneye ishuri risukuye. Kandi koko isuku ni isoko y'ubuzima. Nibyo babyeyi bacu mutubyara mufatanye n'abarezi mudatoze kwisukura, dore ko isuku igira isoko. Nibyo kandi nimubigira ibyanyu. Nibyo nitwita ku isuku tubungabunga ibidukikije, tukirinda kujugunya imyanda aho tubaye, tuzaba abana beraho, bityo twiheshe agaciro, tugahesha n'ababyeyi bacu n'abarezi bacu. Niyo mpamvu hakenewe umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Niyo mpamvu hakenewe umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Nitwita ku isuku tubungabunga ibidukikije, tukirinda kujugunya imyanda aho tubaye, tuzaba abana beraho, bityo twiheshe agaciro, tugahesha n'ababyeyi bacu n'abarezi bacu. Niyo mpamvu hakenewe umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Isuku irakenewe. Nibyo babyeyi bacu mutubyara mufatanye n'abarezi mudatoze kwisukura, dore ko isuku igira isoko. Nibyo ndi umuhanzi udatinya mu ruhando rw'abahanga, ndi inyamamare mu bunyamibwa, ndi umunyeshuri usukuye mu ishuri risukuye. Alliance atuye amashyi menshi cyane. Protokole imuyobore kwa nyakubahwa Musenyeri, hanyuma Alliance yacu umugisha. Ati umunyeshuri ati ndaje ngo umugisha nyakubahwa Musenyeri, umugisha wa kibyeyi, hanyuma uwo mugisha uzamperekeza mu nganzo yanjye, uzankomereze iyi talent, uzankomereze impano mfite,